Se mwana wamaye kuri icyo gisheke? Iki gisheke uko numva gishobora kuba kitarafumbijwe n'imborera. Yego ko. Gute se? Kandi ndabona ukimereye nabi, ngo ntabwo cyafumbije n'ifumbire. Gishobora kuba cyarafumbijwe n'imbwamuntu. Indaya nk'iyi. Alo? Ahe wana, ibintu ni seriye kabisa. Ntabwo ari umufungo. Byari bimeze neza nta kibazo, ariko hano hari akantu. Yambwira kirenganya. Yego ko. Nshobora kuba nagishyize no mu Amaye nka muhundo warusha indi rimwe nega. Hano hantu cyajyamo. Yego ko. Kavunja noneho ndakeye. Umugari kuza. Ngako. Urandi nawe uri bumfashe. Se mwana, kuki muza muhubu? Ubu nawe nkusekuye wavuga. Yego ko. Uva hehe urajya hehe? Ndabaye ndajya hehe? Tuza mwana. Tona turi mwana. Twumvikane ariko. Kuki mufite iminwa miremire ireshya nk'imitonzi y'inzu? Reka turebe cishamo cyangwa ubwire, cishamo cyangwa ubwire. Ndababwira. Turavugana mwana. Umva se. Ya gahunda se. Ntabwo ari uko ubikora wowe. Hari akabebi mwana. Kamwe nzakubwiye muvugane. Aho kugira ngo muvugane urabanza ume ko kureba ubwo. Ntabwo ari uko ubikora wowe. Inzara isigaye ry'ifu muri iyi minsi ntabwo ubizi. Yabuze ahantu nkakuye. Tugeze mu Ntabwo ari uko ubikora wowe. Mbi cyane. Noneho uzi ko njyewe ndi mama wawe nzajya nkuhahira ngurye. Tuza mwana, tuza, tuza sha. Nawe mwana. Kandi nimenya aho ugikuye. Wasanga ugikuyemo wanjye hirya hari. Igikanu Aho nk'ikivu. ryari? Sha. Arakinshikanye sha. Ngo? Nuko nta kundi nabigira ariko byanga byakunda nanjye nzaguha icyanjye. Amaye nka muhundo warusha indi rimwe nega. Arareba iki CG? Indaya nk'iyi. Imbaraga. Izi ni imbaraga. Ze mbaraga se kandi nagiye ngo warunzaniye. Ozanira imisozi n'ibibaya namanitseho ura aka kantu. Indaya nk'iyi. Igikanu nk'ikimvubu. Iki ni cyo Ngo? bita imbaraga sha. Eze mbaraga se. Izi mbaraga. Ngo? Irukana amaheru. Hande nyana yembwa ati ibyo gisheke none nanjye barakinyukiye ibi byavuga he? Ngiye kurakara nanjye nzahamagara Imana nyibwira ati nako se. Ntabwo ari uko ubikora wowe. Imana yanga abiba. Zino ngiye gupfusha. Gusa inyana y'imbwa izi ziba zishaka ariko umunsi nzayifata. Ifata. Yeah. Oh, yeah, boss. A girl when you go vibe, vibe. I join black African boy. Yeah, baby, baby, baby. Con. Julie, come here, see my nyoko.